Sebo Maria Imakire aturuka mu ntara y'Amajyepfo Ikansi aho ngaho Ikansi yashinze umuryango Famille Espérance. Sebo Imakire Famille Espérance yabaje bite ikimwishimira amaze gufashisha umuryango unyuze mu muryango Espérance Machines. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Inzozi zanjye ni uko habaho umuryango wishimye. Urugo ni ishingiro ry'umunezero, ni ishingiro ry'igihugu, ni n'ishingiro rya sosiyete. Icyo umwana uriye mu rugo kukibonera ahandi biragorana. Maze rero kubona ingorane umuryango ufite, nagize igitekerezo cyo guhuriza hamwe imiryango 17 yari inyegereye yo mu mujyi wa Kigali. Ubu Famille Espérance ikaba imaze imyaka 7 ifite abanyamuryango 500 barimo ibyiciro bitandukanye, abashakanye, ababyeyi bibana, harimo abapfakazi cyangwa batandukanye n'abo babanaga cyangwa babandi babyara ariko bataragize amahirwe yo gushyingirwa ku buryo bwemewe n'amategeko, harimo urubyiruko, harimo n'abana. Famille Espérance yaje yifuza gufasha abo bose maze kuvuga kubaka urugo rumeze nk'ijuru ritoya ku isi, kuko urugo niho hantu ha mbere umuntu avoma urukundo, kandi urwo rukundo iyo warubonye mu rugo ubasha kujyana n'ahandi ukabasha guha abandi ibyiza, ariko iyo utarubonye nawe mu mvugo y'iki gihe ubapfunyikira amazi. Iyo mpuye n'abasore n'inkumi bashaka kubaka urugo bakambwira ibyifuzo byabo n'inzozi zabo, hari ushushanya umuntu bazabana ukumva ni umumarayika. Ariko igitangaje ni uko yifuza gushyingirwa n'umumarayika atarubaka ijuru. Numva rero ni byiza ko abantu batekereza mu gushyingirwa bakabitekerezaho, ariko bakagira n'icyo bakora kugira ngo urwo rugo ruzabe rwiza. Mu bibazo rero nabonaga byugarije umuryango, hari uko abitegura gushyingirwa bihuta cyane ntibashake gufata umwanya, ugasanga barashyingirwa ariko batabizirikanyeho. Akaba ari nayo mpamvu hari ingo zimara igihe gito zigasenyuka. Hari n'abashyingirwa kubera ababyeyi babo babashyizeho igitutu. Baturacyakora iki? Warengeje imyaka, uri ikibazo muri sosiyete, ugasanga umuntu ashyingiwe nabwo bitavuye mu bushake, ahubwo kubera ko sosiyete yamubujije amahoro. Hari n'abashyingirwa uko babuze aho baba cyangwa bashaka andi maboko, bagashyingirwa bagiye gushaka ibisubizo by'amafaranga cyangwa se byo gushaka amaboko ariko ntacyo biteguye gutanga. Ikindi cyabineye ni uko hari ababyeyi gito batakita ku nshingano zabo. Birambabaza iyo umubyeyi avuze ngo nabuze umwanya w'umwana, ese wamubyariye iki? Kubyara umwana utazabonera umwanya, utazicarana nawe, utazaha uburere, ntacyo byaba bimaze. Hari ababyeyi rero bitwaza inshingano ahubwo bakazitaza ntibabonere abana umwanya. Nigeze gusengana n'abana babazwa n'umwana wavuze ati, Mana yanjye ndagushimira ko unkunda ariko ngo utuye abana b'imfubyi bafite ababyeyi. Numva rero abana nk'abo ngabo barira kandi bafite ababyeyi bibabaje cyane kuko ababyeyi bitaruye inshingano zabo. Ikindi ni uko hari urubyiruko rwari rufite ubwoba cyangwa n'ubu rufite ubwoba kuko rubona ingo zisenyuka rukavuga ruti, ese twebwe kuki twakwiturikizaho igisasu? Ibyiza ni ukwigumira uko tumeze tukiberaho tukishimisha
twashaka umwana tukamubyara ariko ntitwitere stress. Nkabona rero iyo mvugo nayisenya umuryango. Famille Esperance rero yaje ishaka guha umuryango agaciro kawo no kwerekana ko umuryango ari igicumbi cy'umunezero kandi ko buri wese agomba kubigiramo uruhare. Ariko hari n'abafite ingorane bagize ibyago byo gutandukana, hari abashakanye batandukanye bikababaza abana, ntangiye gukora mu ishuri birababaza iyo vakansi zegereje umwana akaza akakubwira ati telefonera ababyeyi bagiye kubambariza aho zataha, ati kuko nasize bagiye gutandukana. Ibyo rero bikaba ari impamvu zimwe na zimwe zatumye ntekereza Famille Esperance cyangwa urugo nirwo mizero kugira ngo abantu baganire ku bibazo by'umuryango, bashake ibisubizo, bakumire amakimbirane kandi n'igihe yagaragaye bayakemure, kuko nta kidashoboka iyo umuntu afite ubushake. Twumvise ko ahereye ku miryango 17 warayihishuriwe mu isengesho wayiminuti. Murakoze cyane Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Kuva mu mwaka w'2004 nkorana n'urubyiruko, nkaba ndi umujyanama mu nama y'abepisikopi ishinzwe urubyiruko rw'u Rwanda, nkaba kandi mba no muri komisiyo ishinzwe umuryango. Ibyo byatumye rero urubyiruko runyizera runganiriza ibibazo byarwo, ndetse n'abashakanye benshi baza kungisha inama. Byatumye rero ntekereza ese iyo abantu bamaze gushyingirwa bigenda gutya. Turi kumwe n'umujyanama w'ubuzima Madame Mukantagana Florence, umujyanama w'ubuzima. Biranashoboka ko Keza wavutse ejo hari yaba yaranyuze no mu biganza by'abajyanama b'ubuzima maze imyaka itari mike muri uwo murimo. Ndagira ngo rero nk'umujyanama w'ubuzima utubwire muri make ibyo wafashije abaturage baho utuye muri iyi myaka umaze muri uwo murimo. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nk'uko mubyumvishe nitwa Mukantagana Florence, ni umujyanama w'ubuzima nkorera Centre de Sante Kabuye, Umurenge wa Jabana, Akarere ka Gasabo. Nejejwe cyane no kuba nahawe umwanya muri iyi nama y'Igihugu y'Umushyikirano kugira ngo mbasangize umurimo dukora w'ubujyanama bw'ubuzima. Mu mudugudu habamo abajyanama bane. Muri abo bajyanama bane habamo abajyanama bavura, hakabamo umujyanama ushinzwe gukurikirana uruhinja n'ababyeyi, hakabamo n'undi mujyanama ushinzwe imirire n'isuku n'isukura mu mudugudu. Muri abo bajyanama hakaba ndi umujyanama uvura. Tuvura abana bari munsi y'imyaka 5, tukabavura umusonga, impiswi, malariya n'inkorora, tukabavura na malariya. Abantu bakuru guhera ku mezi 6 kugira ngo haze kwinjiramo na ya malariya, kuko tuyitangira tuyivura umwana kuva ku mezi 6 kugeza ku myaka y'umuntu agihumeka. Ni imyaka kuva ugihumeka turakuvura, ntabwo twavuga ijana ry'abana. Imirimo yindi dukora PF, kuboneza urubyaro, tubonereza urubyaro abadamu mu mudugudu, aho tubatera inshinge zitwa depon proveran z'amezi 3, tukabaha ibinini bafata buri munsi, mikororiti na mikorojino. Ibyo turabikora, ariko hakaba hari ibindi dukora, dukangurira ababyeyi batwite bagisama kujya kwipimisha kugira ngo muganga amenye umwana atwite akurikirane ubuzima bwe. Iyo amaze kubyara dukurikirana umwana ndetse n'umubyeyi ko akurikiza
kumukingiza ahubwo yakurikiza gahunda zo kumujyana kumukingiza dupima abana mu rwego rwo kurwanya imirire mibi dupima abana imirire tukamenya ngo uyu ari mu mirire mibi arasabwa koherezwa kwa muganga kugira ngo bamukurikirane dore ko leta yacu yabyoroheje cyane abana bafite amata barafite ishisha kibondo icyo gihe iyo tubonye ikibazo twohereza kwa muganga bakamufasha natwe tukamukurikirana mu midugudu ko ubwo buryo bamuhaye bufasha umwana abukora neza dukangurira abaturage niba nakumvise neza utarakomeza ni ukuvuga ko iwawe ari ibitaro byose aha hari abanyarwanda baba bavuye muri diaspora batazi uko bikorwa abo bose bagusanga iwawe iwawe nk'abaye ibitaro umuturage wafashwe n'indwara aza iwanjye nibyo umujyanama w'ubuzima uvura mfite aho mbakirira kuko umujyanama w'ubuzima muri mu ndangagaciro tugira urukundo kwakira umuntu ukamwakirana neza ku buryo abasha kukuganiriza ikibazo afite baraza rero tukabakira muri izo nzego zitandukanye tukabafasha ibindi dukora dukangurira abaturage gahunda za leta gutanga mituweli do sante kwitabira umuganda n'ibindi turwanya amakimbirane aho tubibonye dutanga raporo bakabasha ku nzego zibishinzwe bakabasha gukurikirana aba bana mubona bariho nubwo wenda bataragera ku kigero kinini cyane bakishuri abo bana turabasanga mu ngo tuba tuzi aho bari tukabatangira raporo ku buryo twegereza inzego zibishinzwe kugira ngo babashe kubafata kugira ngo basubire mu ishuri uburyo umwana utize nta venire aba afite ibyo byose rero nyakubahwa perezida wa repubulika tubikorera ubushake tubikora nta gihembo dutegereje ahubwo tukaba turi fiyeri y'uko tubikora dukorera abaturage ikindi nakwizeza nyakubahwa perezida wa repubulika ni uko uyu murimo ufitiye abaturage akamaro hari ibisubizo kuko mu myaka yashize hari ubuntu umuntu yarwariraga mu rugo bivaho ijambo ngo upfa urw'ikirago nta muntu ugipfuye urw'ikirago niba tumuye ari mu mudugudu batangiye kuvuga kuvugira mu matama bati kwa kanaka hari umurwayi dufata iya mbere yo kumusanga mu rugo tukamuganiriza uburyo umuti wa mbere ni uwo kurwanya iyo umuntu yarwaye ukamuganiriza ni insinzi ni umuti wa mbere wo kugira ngo abashe noneho gukira hari umubyeyi duturanye wabashije kwiteza imbere kubera gukurikira gahunda yarumvishe yarigishijwe arumva ni ukuvuga ashingiwe mu myaka ine yarabyaye gatatu urumva navuga ko ni umuzigo kugira abana batatu nta n'umwe ushobora gufata kwifasha mugenzi we ni ikibazo umubyeyi kubera ko yari afite imyumvire iri hasi ariko aho abajyanama b'ubuzima bagereweho tugakora iyo gahunda kuboneza urubyaro naramwegereye ndamuganiriza rwose arumva ubwo aterwa agashinge k'amezi atatu akamukorera ariko ikigaragara ni uko yiteje imbere yabonye umwanya wo gukora arakora mu isoko ryo kwa mutanga nariya nyabugogo arajya ku gisenyi akaba yarangura imboga akaza agacuruza umugabo yaratangiye kumwinuma ariko ubu ni sheshusho bagatekereza ko ari umugani iyo umuntu avuze ati ntera urushinge ntanga inama ngira nte
ahita kuru wa mashuri narabyize urakoze cyane kubaza icyo kibazo umujyanama w'ubuzima urwego rwamushyizeho rwamugeneye n'amahugurwa amahugurwa dufatanya ubundi ubuganga bwe nzi ko bwigwa imyaka itandatu ariko barabupfuruye baraburezima babuzanamo mu by'ukwe abwira mugenzi we ati se wowe nta papa ugira